uwo muhungu mwararanye mu buhe buryo? Yaraguterese, waramuterese, byagenze bite? Kubera ko nta kintu nari nzi mu byo ari kumbwira, kandi ko nari ikintu we yanambwiye, we yarambwiye ati ndabona wowe uzantura, namwe ngiye kugucumbikira. Muragenda? Turagenda, arancumbikira. Yagucumbikiye gute? Yarancumbikiye nyine, turaryama, aransambanya, birangira mu gitondo mbyutse, yamuhaye amafaranga 500 ngo ngiye kurya. Mu gitondo byagenze bite? Yamuhaye amafaranga 500 ngo ngiye kurya. Yaragusambanyije? Yaransambanya. Nk'uko barumuna banjye tubanyeho, nabo ubwabo ntabwo bifuza ko bumva ko mukuru wabo yaba ari indaya. Barabyanga cyane, babishaka, ariko njyewe ntabwo mba numva mbishaka. Njyewe mba numva nyine nibwo wenda nabikora, barumva nasambana n'umuntu udafite umugabo, udafite umugore, udafite n'abana. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Reka duhere kumukanisa yakomeze neza kandi buguye neza cyane mwese kuri ikiganiro byacu umunsi ku munsi. Nimara maze kuba wakora subscribe umuntu w'agaciro kuri mutarayikora nyaboneka, gerageza wikore kugira ibintu byose bigende neza cyane. Deep Secret, amabanga y'urugo ndetse n'imyidagaduro. Reka uyu munsi twinjiye mu mabanga, tuhe byinshi dushobora kuba twaganira mu rukundo, hari byinshi dushobora kuba twaganira ku mabanga y'umusego cyangwa se y'urugo muri rusange, ariko byose ibyo bijyana n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ubuhamya bwa umuntu runaka cyangwa se bw'umuntu runaka bushobora kuba bwakubera icyitegererezo ndetse n'urugero rwo kuba wazubaka urwawe cyangwa se rwo kuba wavugurura urwawe muri rusange. Niyo mpamvu tuba tugira ngo tuganire n'ingero zose zitandukanye muri rusange. Kugira ngo nk'uko mubireba kuri kamera zacu, turi kumwe n'ubundi n'umutumirwa w'uyu munsi tuza kugenda tuganira, agira byinshi tuba yatungura muri rusange. Niyo mpamvu ngira ngo tuganire nawe, atubwire niki kigiye gutuma twica tukaganira. Ariko byanze bikunze uko iminota igenda ishira, hari icyo muri bugende mwungukamo uko turi buganire. Reka mubwire ngo ikaze, ariko nyaboneka banza ukore hasi ahantu hatukura umara gukandaho, hanyuma ukore no ku nzogera hejuru yaho, ibintu byose bigende neza cyane. Ikaze, reka ntajya mubwira ngo ikaze mu kiganiro tugiye kugirana. Ok, murakoze, nshimiye kuganira namwe. Ibyo turi kumwe nitwa Ines Clarisse. Nima Clarisse, mbere yuko genda twinjira mu kiganiro nyirizina, gerageza wivuge cyangwa se ku buzima bwawe butoya cyane umuntu ashobora kuvuga ati se niki namenya kuri Clarisse. Nitwa Clarisse, njyewe nabayeho muri ubuzima mvuka icyarwa, ariko nabaye mu buzima bubi mbana n'ababyeyi banjye. Ababyeyi banjye bose baza gupfa, nsigarana na barumuna banjye ndabarira, biza kurangira barumuna banjye babonye nabo babarira baragenda, bose baba i Kigali, njye nsigari naha mu karere ka Huye. Ababyeyi bawe ntawe cagenda kugaruka ku mateka y'uburyo kibapfuye, hagendeye rimwe byagenze bite? Papa niwe wabanje gupfa. Kugera umukecuru? Mama yaguye i Burundi. Yakuriye i Burundi? Niho yaguye. Byagenze bite? Ubuzima bwaje gukurikiraho gute, ku buryo niwe mukuru mu rugo? Njye mukuru mu rugo kuri mama na papa, ariko papa afite undi mukobwa mukuru. Papa afite undi mukobwa mukuru. Reka tuvuge ku buzima bwawe, yenda iri zina kwenda nubwo abavandimwe nubwo tutabigarukaho cyane, waje kuba umubyeyi w'abandi bana gute? Narabareze, barakura, bariga, uwo dukurikirana agera mu wa gatandatu primeri, abura umurihirira ahita agenda, abamurera bamwigisha imyuga, ariga imyuga, yiga kudoda, ararangiza. Ubu ngubu nta kibazo afite, arikorera. Kuri Clarisse we, ku bijyanye no kwiga byagenze bite? Dukinye mu mateka, warize, ntiwize, yaje kwanga kubera ubuzima, byagenze bite? Njye narize ngarukira mu wa gatanu primeri, ariko icyo gihe ababyeyi bari bakiriho bose. Kubera iki wagarukiye primeri kandi ababyeyi bari bakiriho? Nuko nyine mama niwe wari uriho, papa adahari, ariko birananira kwiga nyine kubera nabanaga na mama kandi tubayeho nabi. Mama ari umukene, aca ishuro, birangira ngiye gukora akazi ko mu rugo. Mama yari umukene gute? Reka tubanze tunyabe ku buzima bwa mukecuru. Mu rugo mwari abakene gute? Urumva umusaza ntiyari ahari, mwabaye abakene gute? Mama yari amugaye ukuguru, bikageza aho
akaza kugezaho kuguru kukamugaruka kajya mu bitaro kamaramo nk'amezi 6 nka 12 n'umwaka kamaramo cyangwa n'imyaka 2 ari mu bitaro CHB tukamurwaza turabana mirima yose turayigurisha kugira ngo mama akire mama yanga gukira ajya kwivuza i Burundi mama nawe niho yaguye nuko ngo umukeshuri yaguye aho papa yaguye se bana ngo tuzi icyamwishe ariko papa nawe yabanje kujya i Burundi mbere atuma mama ngo azamuvuze kuvona n'ubu nago turongera kubabona ko batubwira abantu ko mu babyeyi bacu bapfuye nuko ntago muzi nimba barapfuye usibye amakuru bababwira abantu nuko batubwira hanyuma mubahehe yaba ari wowe ndetse nabo barumuna wawe wareraga babahehe barumuna wanjye bafite abantu babarera batari nabo mu muryango gusa babikundiye barabarera nanjye rero nahise mbona nakundi kuntu nabaho shangazi wacu atumereye nabi atadushaka tutatugiye mpita mvuga ati reka njye kwibera mu buzima bwanjye Clarisse agiye mu buzima bwo gukora mu rugo kubera iki icyo gihe byagenze bite njya mu buzima bwo gukora mu rugo naragiye njya gukora akazi ko mu rugo ari umuntu ukandangiye itumba ndagenda ndagakora bampa 5,000 mamara imyaka 2 muri iyo myaka 2 naje gushwana na ba mabuja barambwira ati genda ujye gushaka ibyangombwa njya gushaka ibyangombwa kubera ko nta muntu wari kubinshakira ndabihiga ndabibura nyine kubera ari ukubanza kujya mu bayobozi ukabwira abayobozi ati njyewe ndashaka ko mwambarura abayobozi bakabishaka kuguca ku ruhande kubera ko utaba ufite umuntu kuvugira birangira rero nyuma yaho naje kubona irangamuntu ariko n'ubundi biciye kuko nabanje kuvuga ngo njye kubanza gusibisha ababyeyi banjye nuko ngo ababyeyi babanje kubasibisha ko bapfuye kandi ntago bizi ko bapfuye ntago tubizi neza ko bapfuye uheruka bavuga ko bagiye Burundi mama akagiye kwivuza ibyangombwa byagenze gute byabanje kugira ngo tubasibishe turabasibisha kuko baduhaga na mituweli y'icyiciro cya mbere bayidukuraho babahaye kangahe ubu ngubu buri muntu aririhirira turi mu cyiciro cya gatatu cyiciro cya gatatu uririhirira we nk'umwana urera abandi barumuna wawe baririhirira bimeze bite ubwo nyine barihirwa kuri njye ku irangamuntu yanjye ni we mubyeyi ni njye mama wabo ubwo ubarira yukuye he bo barabaha abo bantu babarera nyine nanjye nkata nishakira yanjye bitatu tukarihira tukariha mituweli hanyuma reka tujye ku buzima bwa Clarisse Nyirizina na asibishije ababyeyi ntazi nimba barapfuye cyangwa se bakiriho muri rusange hashize imyaka ingahe hashize imyaka 7 imyaka 7 bataragaruka ninde muntu wakugiriye inama yo kujya gusibisha ababyeyi ukavuga ko bapfuye ni abayobozi babimbwiraga ngo nyine bo mu mudugudu mvuge ko ababyeyi banjye batakiriho kugira ngo tubashe kuba twabona mituweli namwe n'irangamuntu yanjye ubwo buzima yenda bwo kubona mituweli burabaye noneho Clarisse kuri ubu abaho ati mu buzima busanzwe kuri ubu ngubu mbayeho nabi cyane kuko nta muntu mfite mvugira nta n'umuntu mfite njyewe wanamfasha ibyo ko nyine nagize Imana barumuna wanjye bakaba babayeho neza ariko nanjye nifuza nk'umuntu wamfasha ariko ubu ngubu uhageze nk'umuntu namfasha wenda nakishimira ko nabana n'abarumuna wanjye tugasubirana tukabana abarumuna bawe babahehe kwa shangazi niho watubwiye kwa shangazi ntago bakiyaho kwa shangazi wacu ntago twekwa dukunda yavugaga ati njye ntago narera umwana wa Forodo nta mwana wa Forodo narera shangazi aratwirukana adukura mu rugo tubura aho tuba nyine twese turatatana akazi ko mu rugo ugize kutubwira uracyagakora byaje kugenda bite wakavuye bwo ukora iki ntago nkakora nakavuyemo ubu ukora iki ngubu nta kintu nkora ariko akazi kose mbonye ndagakora oye uvuze ngo akazi kose uko ubonye uragakora ubishatse kuvuga iki uvuze ko ijerageza udusobanure muri rusange kugira ngo wenda n'udukurikiye uvuga tuwo mwana hari uburyo twumva dushobora kuba twamuganiriza tumufashe tumugira inama akazi ukora kuri uyu munsi nka Clarisse ni akahe wowe wumva gashobora kuba gatuma urya ukanywa umunsi ukira
akazi nkora kabashira kuba gatuma nwa nkanarya ariko buryo naba ari umuntu wangifite icyo mbafasha njewe ngende icuruzo nkora kazi kuburayo ariko nago mwishimiye kora ko nundi nakagiyemo nabishaka eh na abantu banjanyemo ariko banjanamo ntazaho ngiye eh bwa mbere bakujyana mu byabimeze gute bakwijeje ikintu kibakubwiye nge nahuye n'umumama kwadituranye iwacu aho mvuka icyarwa arambwa ati wowe wigenda ndindira turatahana anjiza hano mu kabari arambwa ati cara hano yafite umugabo umugabo we bari barashwanye eh ako nako kwatoze karindaya birangira micaye muri ako kabari nkagumamo igihe kiragera birangira bwije nigereza kaza ndamuburanje kurana n'umuhungu uwo muhungu mwararanye mu buhe buryo yaraguterese waramuterese byagenze bite kubera ko nta kintu nari nzi mu byo ari kumbwira kandi ko nandi kintu we yanambwiye we yambwiye ati ndabona ubuzanura namwe kugucumbikira eh muragenda turagenda arancumbikira ngiye gucumbikiye gute arancumbikiye nyine turaryamara arantambanya birangira mu gitondo mbyutse yamuha amafaranga 500 ngo njye kurya mu gitondo byagenze bite yamuha amafaranga 500 ngo njye kurya yaragusambanyije yarantambanya mwakoresheje agakingirizo byagenze bite twakoresheje agakingirizo mwagiye iwe cyangwa mwari muri ahandi hantu kwagiye aho yabaga aho yabaga ubwo nyine turaryama gukeye ndataha arongera akazajya nyinamo magara ariko sinasubiyeyo kuko nabonaga ibyo ndimo atari byiza nyuma yaho naje no gutaha iwacu ariko mbonyesha ngaza mfashe nabi adufata nabi nyine avuga ko nta mwana w'iwacu azafasha ndongera ndagaruka amafaranga 500 bwa mbere wakoreye winjira mu burayi utabizi bamaze kuyaguha mu gitondo yakubwiye ngo kirakubwiye ngo taha irakubwiye ngo guma hano yakubwiye iki uyerambye ngo ni nahe ngo turaza ngo gusubira wari ufite telefone se nari mfite ngo yari kongera ngo kuza kunkura kuri ako kabari ariko ako kabari ntabwo nagasubiyeho niki cyakurikiyeho ku munsi wa kabiri nyuma y'uko yenda musambanye muraranye niki cyakurikiyeho uwo munsi wa kabiri nabyutse nshaka uwo mama wari wanjyanye ndamushaka ndamubura mubuze mwira n'umugabo we nawe ari kumushaka mugabo we turahura nawe ari kumuhiga aravuga ati mugere uri kumushaka nanjye nkaba ndi kumushaka tugende tumushakire ahantu bambwiye akunda kuba ari turamubona haje nyine arambwira ati wowe nimba utabonye uko abantu bagomba kubaho tubwo nyine genda wipfire ubwo nyine numva ko yanyinjije mu buraya kandi njye ntabishaka ariko nanjye ntabwo nagize umutimanama ngo nigire inama yo gusubira kwa Shangazi uko yaramfashe nabi nabonye ko umuntu yo aho yabaga yicaye muyaza akabatakira afata ikirayi cyo kurya cyangwa atifati ikijumba nguhaye nukuvuga ngo ahantu uwo munsi wari uri wabonaga bazi baguhereza mbona ari byiza ugateka nsubireyo nasubiyeyo waje kuryamana n'umugabo wa kabiri gute byagenze bite yaguhaye iki umugabo wa kabiri ntabwo nari nzi n'umuntu ku munwa aca amafaranga ariko barambwiraga ati umuntu azakubwira ngo ndashaka ko tujya kuryamana ati jya umubwira ati tugende nawe ubwira ngo ndaguha angahe nkumubwira ati ngume 1,000 cyangwa ngo 2 ariko njyewe nagira ubwoba nkavuga ati wowe umaye ushaka nkanga kumubwira ati ume 1,000 cyangwa 2 nkavuga ati yatanyica ubwa kabiri wakureye angahe ubwa kabiri umuntu rwararanye amcyatana byari bimeze gute urumva wari ukiri mushya mu kazi icyo gihe byari bimeze bitegetse nk'uduyishusho byari bimeze njyewe kuri njye ntabwo byari nari mbyishimiye kuko byambayeho n'ubundi nabishaka ariko nyine we kuri we yari ishimishije uko ashaka nyine ndabyakira kuko nta kundi kuntu ari kubigenza Clarisse noneho yaje kumenyera umwuga gute ntabwo nawumenyereye na n'ubungubu banifuza kuba nabivamo ubimeze bite muri ino minsi abaye hate ufite barumuna wahendurira nubwo bafite abantu bafasha ariko hari uburyo ubayeho nawe none ubayeho ute nk'umuntu washakishije gutyo barumuna babayeho gute
uko byanze ko yavuga ati mukuru wanje ni iki niki nimeze bite okay jewe nkuko bari umuntu abanje tubanjeho nabo ubwabo nabo bifuza ko bumva ko mukuru wabo yabarindaye eh barabyanga cyane kandi kindi nyina nabyaye mfite umwana ariko uwo mwana namubyaye nyine ndi muri ako kazi ako sinje umurera umwana uwo mubyaranye nande mwana namubyaranye n'umuhungu kwahuye aranga arankunda turahura arambwiye ati none wowe tugomba gusambana nta gakingirizo twambaye henda mukunda kuko nabonaga ari umuhungu mwiza ari umufite umutima mwiza nyine abantu nk'abo ngabo baradushuka akaza akakubwira ati njyewe nagukunze ikintu cyose uzajya ushaka nzajya nyiguha ugashiduka nawe ushukitse gusa nyine yaranshutse nanjye ndabyemera turaryamana anirinda turabyarana niki yaguhaye cyatumye umwemerera kuruta abandi mwari mwarahuye mbere cyangwa se mwahuye nyuma yena mwakoresha agakingizo niki yaguhaye cyatumye mubyarana okay yanguriye telefone ankodeshereza n'inzu angura n'ibikoresho arangije arambwira ati wowe nzayanza ngufasha mu bintu byose tuke nzajya nguha amafaranga uko ushatse kurya n'ujyana ikibazo ujye umpamagara nguha amafaranga birangira mukunze tutatubyarana nyuma yaho yuko umaze kubyara umwana yanditse kuri nde iyo waramwandikishije yanditse kuri nde umwana yanditse ku babyeyi banjye kuri mama Kuki se atamwandikishije hose kubera papa we ko araburanye ahita agenda ntago uzaho waba ntago maze maze igihe kimwe igihe kimwe ari kimutaziranye utazi abana hashize imyaka itanu karari imyaka itanu urumva ko yenda niyo umaze no muri uyu mwuga w'uburayi cyangwa se inarenga muri rusange ingero z'abantu wakiri ni abantu bameze bate ni abasore muri mu kigero kimwe nabasaza nabagabo inde waje kugira ati karari nakubonye ndifuza ko turyamana nabagabo bafite abagore babishaka ako ngiye nagomba numva mbishaka ngemba numva nyine nibwo wenda nabikora barumva nasambana n'umuntu utara udafite umugabo udafite umugore udafite nabana babwirwa n'iki se ntabwo nabimenya aho kuntu byifuza ibyo nyuma numva nasambana n'umuntu utarabyara muri icyo gihe umaze ni iki wigize wumva ati uyu munsi uranshimishije n'ubwo ndi gukora umwuga w'uburaya ndi kuryamana n'umugabo utari uwanjye ariko uyu munsi ndumva bimeze neza byari bimeze bite bite uwo munsi w'uko duhishoje umunsi wigeze uryamana n'umugabo si umugabo wawe ariko araje avuga ati ndakuguze we Clarisse ariko uyu munsi ndanezerewe nubwo utari umugabo wanjye ibintu numva ari sawa byari bimeze gute duhiyoshoshe nta mugabo wundi wanezeza kubera ko aba mbanzi kari butagasanga umugore wiwe gusa njye nifuza ko nanjye Imana ingiriye ubuntu yama umugabo wanjye nta mugabo wundi wanezeza nubwo yami ibimeze gute ariko mba numva atanezeza kuko aba ari busanga umugabo wiwe umugore wiwe ibitekereza ko ushobora kuba wabona umugabo ukamushimisha bigatuma udasubira mu buraya se byaba biteze kandi uhora utekereza amafaranga nyine ubwo nawe byaba bitewe n'icyo yamaye gusa amafaranga nyine nta kibazo mfite numva nyine ubundi kintu nanga mu buzima bwanjye nanga kuba nabaho nabi cyangwa ngo njye gucishura kuri Clarisse ubonye umusore ugukunda ariko adafite amafaranga ariko afite urukundo akavuga ati mukobwa tuzasangira akabisi n'agahiye ariko duke twiza tuzadusangire ariko nta mafaranga mfite wabigenza ute afite akazi namwemera akadafite akazi ntago namwemerera yaba afite akazi kameze guteka muhemba ngahe nibura njyema numva nakundana n'umuntu ufite akazi ahembwa nk'amafaranga wenda nk'ibihumbi nk'icy'itanu cyangwa magana abiri ku kwezi winjiza ngahe se byatuma nibura mufatanya ukavuga ati nibura ahembwe igitanu nanjye nkazanye igitanu hari uburyo twafatanye nkawe ugereranyije yenda reka dufate akazi ukora
ko kwicuruza winjiza ngahe mu kwezi ngewe cyane ninjiza ariko aranunze ubwo niba gutunze bivuze ko nta n'umuntu cyane gutunga okay nago navuze ngo nta muntu nshaka kanunga ahubwo ndamushaka ahubwo nshaka n'umuntu wenda wangirira nakamara cyane umuntu wanamfasha uko nubwo n'urugo ubwo buraya nago bunshimishije hanini ko nuko ngiye na wari umuntu wagiye tamashimishije ibyo nkora yagufasha iki amafaranga urayafite urayakorera urayabona niki umva yagufasha gusenga yagira gute nago mbona amafaranga nago mbona amafaranga nge mbona niba ari cyo gihumbi mbona ngaba ari cyo ndya mbarumva nyine ko nge buzima bwanjye ari uko nago mvuze ngo mbona amafaranga nyuma mbonye 500 ngumva dariye na muntu uje kugira nabi mba numva nta kibazo ufite niko nge nibereyeho kuri Clarisse amafaranga yabona gatuma yari ku mwuga w'uburaya cyangwa se akawugabanya reka mvuge akawugabanya nangahe ku buryo nibura yavuga ati ngiye kwikorera nanjye nshaka ku buryo ki nshobora kuba inkumi nziza sibyo nkabona umugabo uzantunga uzankunda kandi uzamba icyo nshaka amafaranga yakuvana muri ibi bintu urimo nangahe ngewe niyo nabona amafaranga 60,000 nava muri aka kazi 60,000 yakoresha iki 60,000 nahita ncuruza nacuruza iki narangura ikarito nkaba ariyo meraho nkacuruza ubundi narangiza ikazangiza kuri byinshi narajyana no kuri botike cyangwa najyana no ku iduka cyangwa n'akabari nkanagacuruza aho kuri njye manumva nahera ku ikarito amafaranga menshi wakorewe warya amenye n'umugabo nangahe aho yandenze 5,000 amacyo wakorewe warya amenye n'umugabo nangahe uretse 500 ufashe bwa mbere nibiri niyo wakoreye make kandi ugitekereza ko ibintu ushobora kuyivamo ubyikuyemo nta muntu ubigukuyemo nabivamo uzabigenza ute kuyivamo njye mbonye nk'umuntu mfashe cyangwa unera inkunga nabivamo kuko n'ubundi ntabwo kandi ari akazi katuma umuntu akaguma nk'umunga azabaho iteka ahanini mba mbabaye cyane nk'uko mba nari kumwe n'umwana wanjye kandi narabyaye kwitwa ngo ndi umubyeyi narareze birambabaza kwitwa ngo ufite barumuna banjye nta kintu na kimwe mbafasha n'inge mukuru nabyo birambabaza ngiye ikintu mba nifuza nakifuza ko ngewe nabana n'abarumuna banjye bose wenda nkazana bashingiza nkabana n'umwana wanjye mfite ikintu muri twebwe kizadutunga ariko nge nta bushobozi mfite bwo kubarera impamvu nimpamvu barerwa n'abandi biza kutubwira ko yaba umusaza n'umukecuru bose bagiye Burundi bakubwira ko bashobora kuba barapfuye ariko utabizi kuri uyu munsi baramutse bakubonye bakavuga ati uzi ko yari wa mukobwa wacu bakagaruka kari wabakira nabakira neza nk'ababyeyi banjye byananshimisha ahanini ko nahita numva ko nezerewe ko twaba twongeye guhura n'umuryango dusoza niki wumva badukurikiye nibura wabasaba cyangwa se wabahereza nk'icyifuzo icyifuzo cyanjye nuko numva mbonye nk'ikintu nkora nava muri ubu buzima nkarera umwana wanjye agakura nabari umuntu abanjye bagakura icyo bicuza muri uyu mwuga icyo nicuza ni uko umuntu muhuye uyu munsi yakwishyuye amafaranga yiwe ejo mutongera guhura ngakurebe cyangwa agira ikintu akumarira nicyo kintu nicuza icyo wishimira amase muri uyu mwuga ntacyo nishimira ikintu nishimiramo ni uko iyo ubonye n'icyo gihumbi ukirya uvuga ati nta yanjye nakoreye nta muntu uri buze kumbwira ngo n'amafaranga ngo turayasangira ubuzima bwa Clarisse ni iki kintu gishimisha umutima we mu buzima bwanjye nifuza kuba ikintu cyanshimisha kereka mbanye na barumuna wanjye n'umwana wanjye cyangwa nkahura n'ababyeyi banjye murakoze cyane murakoze Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro reka duhere ku